Bibiliya iravuga iti Yesu Kristo yaradupfiriye amaze kudupfira arazuka kugira ngo dutsindishizwe. Bibiliya ikongera ikavuga ngo yaratuzuye. Twe twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu. Kandi cyatuzuye n'ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana n'urukundo rw'Imana. Ndetse Bibiliya iravuga ngo Imana ngo yatuzuranye nawe. Ngwitwicaranya nawe ngo mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Ngo kugira ngo mu bihe bizaza w'Imana ubwayo ngo izabone uko yirata ngo ubutunzi bw'ubuntu bwayo. Ndagira nkubwira ijambo rimwe. Umuntu wese witwa umukirisitu ari mu ijuru. Umuntu wese witwa umukirisitu ari mu ijuru. Utari mu ijuru uyu munsi wa none ntajuru ategereje. Kubera iki? Ubuzima bwacu n'ubwa Kristo bwabaye bumwe. Nta mukirisito nta Kristo. Pawulo yaravuze ngo uwo ndi we ni Kristo muri njye. Ngo Kristo niyerekanwa ubugingo ngo natwe tuzerekanwe kuko ubugingo bwacu ngo bwahishanwe n'ubwa Kristo mu Mana. Ndagira nkubwire ngo hari abakristo ubu nyine bari kuvuga kuko ngo bazuja mu ijuru. Bagatekereza nk'aho bazatondagira bakambuka ikiraro bakajayo. Bakavuga ngo nibava mu mubiri nibapfa nibwo bazaja mu ijuru. Ntituzaja mu ijuru twapfuye. Turi mu ijuru uyu munsi wa none. Niho twicaranye na Yesu Kristo iburyo bw'Imana Data mu buryo bw'umwuka. Niho tubarizwa. Umuntu wese wizeye Yesu Kristo ari mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Kandi cyamugejejeyo ni umurimo Yesu yakoze ku musaraba. Nicyo Yesu yakoze ku musaraba. Kristo yarapfuye afira ibyaha byacu arahambwa. Abamwizeye bakizera uwo ari we, bakizera ko ari Imana yambaye umubiri kandi yikoreye ibyaha hano ku isi, bakemera ko yapfuye, bapfana nawe, bakazurana nawe, bakicarana nawe mu buryo bw'umwuka. Ibyo ntabwo ari ibintu wiyumvamo nk'uko wiyumvamo malariya cyangwa wiyumvamo za sinezite n'ibindi. Ni ibintu twakira mu kwizera. Nubwo hoba mwo gushidikanya kumeze gute, nubwo hoba kubwira ngo ntabwo uri mu ijuru bakabwira ngo ntuzajyayo, ariko icyo nkubwira ngo nuko Bibiliya ivuga ngo uwizeye Yesu wese ntazarimbuka kuko ubugingo bwe ari ubwa Kristo. Reka nkubwire ndangiza ijambo rya nyuma. Ndakubwira ngo nta mukirisito utari mu ijuru, kandi nta mukirisito w'umupagano haba. Umukirisito ni umukirisito kandi ni icyaremwe gisha. Ubuzima bwe buri muri Kristo kandi Kristo ahari niho bari kumwe nawe. Turashima Imana kuko ijuru ritari iriya, ahubwo ijuru riturimo kuko Imana idutuyemo, kandi aho Imana ituye ni mu ijuru. Udafite ijuru muri we nta juru azabona, kandi utari mu ijuru uyu munsi wa none nta juru azajamo. Imana ibahe umugisha. Amen.